Guys, abanyarwanda baciye umugani ati nuri bubone utuje aramutse agufungura umutima akakubwira inkuru ye wasanga afite inkuru ibabaje cyane ndetse namushengura umutima atabasha kugira abandi abwira. Abandi bacu umugani ati ntawe utinya ishyamba ahubwo atinya icyo yahuriye naryo muri iryo shyamba. Yitwa Kylian Mbappé, muzamwumva akenshi atavugwa mu bijyanye n'abakobwa, muzamwumva akenshi atavugwa muri saga zigiye zitandukanye, ariko uyu nguyu kimwe nk'abandi bajene bose nawe yigeze gukunda kandi yagize umutima w'urukundo, ariko yahemukiwe mu rukundo. Ibi navuga yuko atabona muri we yongera gukunda ukundi kubera yuko igihe yishoye mu bintu by'urukundo byari muhitanye. Ari nani hayirabwira wo bita Lamine Yamal ati byo wanyuramo byose cyangwa se ibyo urimo gutekereza aka kanya wa musore we, ati ntibizigere gutwara passion yawe ku mupira w'amaguru kuko nicyo kintu gitumye isi yose y'abantu kuvuga aka kanya. Ati nanjye nigeze kwa mu bihe nk'ibyo ngibyo. Reka tute tubihuza nyirizina n'inkuru ya Kylian Mbappé. Kylian Mbappé hari muri 2019 muri anniversaire ya Neymar yari yabereye Paris mu Bufaransa, yaje gura n'umwana w'umukobwa bita Emma Smelt. Uyu mwana w'umukobwa bita Emma Smelt ni umukobwa w'umustar cyane kubera ko akomoka muri famille yo kwa John Holiday. Uyu nguyu Johnny Holiday amazina nyakuri ubundi yitwa Jean-Philippe Smith. Noneho uyu mugabo bita Johnny Holiday ni umuhanzi wamenyekanye cyane muri za 60. Yaje kugenda akora umuziki w'abafaransa arawuhindura neza cyane yuko abafaransa batarimbaga rock, yabazaniye rock iri mu gifaransa. Akundwa mu bihugu byinshi bigiye bitandukanye, abenshi bakamwita Letolier cyangwa se The Boss kubera uburyo ikijyanye n'injyana agifashe arakizamura. Akoze kariyeri y'umuziki mu myaka irenga 50, bivuze ngo byibura record zirenga miliyoni 110. Murabyumva amastade agiye atandukanye yaba mu Faransa, mu Bubiligi ndetse no mu Busuwisi yose yagiye yuzuza. Abenshi banamwita Elvis Presley ndetse w'umufaransa niko bagenda bamwe. Uyu Emma Smith rero ni umwuzukuru we kubera ko avuka kuwo bita David Holiday, ni umuhungu wa uyu mugabo bita Johnny Holiday, nawe ni umuhanzi ndetse akaba anakomoka mama we yitwa Estelle Lefibert, nawe ni umwe mu bamodo bari bakomeye mu Bufaransa mu myaka yashize. Bivuze kurumva ko ni famille icacamba, famille y'abastar ikomeye. Hanyuma rero no mukobwa bita Emma Smith we akaba ari umu influencer ukomeye, akaba ari umu actrice yanamenyekanye muri TV series izwi ku mazina ya Demain nous appartient, yatumye abantu benshi amumenya, ariko none bigakurikirana niyo famille yiwe bitewe n'uburyo ari famille ikomeye cyane. So rero duje tubihuza n'inkuru ya Kylian Mbappé, aho bivugwa yuko buri kwezi Mbappé yamuhaga ibihumbi bigera mu 100 by'amayero. Ariko kuri no mukobwa abonaga bidahagije, yasabye Kylian Mbappé ko yasinya impapuro zuko bamaze kubana cyangwa se yazijya gusinyisha impapuro zuko ari umugore we, ariko Mbappé aza kumubwira yuko ataraba tayari azabitekereza akayimubwira. Uyu mukobwa ahita afata icyemezo cyo kwirakaza, ariko noneho abikuye mu nshuti ze nibwaje kubwirwa yuko no mukobwa gahunda yari afite ari uko bari businye izo mpapuro nyuma y'ukwezi kumwe, agahita asaba gatanya miliyoni zigera mu 180 Mbappé yari afite bakazigabana. Nyuma y'uyu rero nibwo Kylian Mbappé yaje gukunda n'umukobwa ufite imyaka 32 bita Ines Rau. Uyu nguyu nawe akaba yaravutse ari umuhungu ariko ku myaka 16 baza kumukorera transgender bamuhindurira igitsina, nabyo byaje guteza ikibazo. So byumvikana yuko buri muntu wese utavuze cyangwa se buri muntu wese ucecetse suko adafite inkuru, ahubwo rimwe na rimwe no kuba bigaragara neza yuko inkuru zacu si ngombwa ko tuzivuga, ariko natwe tuba dufite inkuru zibabaje kandi zakora abantu ku mutima. So nitwa Kylian Mbappé, kandi mu by'ukuri kuba yagira Lamine Yamal inama birumvikana ko nawe afite experience y'ubuzima. So nawe urazo tubwire inkuru ya Kylian Mbappé tuyumvisha ute? Nitwa Elvino Kwizera, Paso Koto Visa Larga.